Akantu keza nakoreye neza nawe. Oya, ako ni keza wowe wikoreye kugira ngo asigare akora ibyo utari gukora uhari. Babaye. Uri Wowe ngonde. Ngonde. Si umubyeyi wowe watora. Nawe umugabo ubundi Urabona ari iki? Asa amazina y'iyi ndaya nzi ko ari indaya. Icara hano mubwire. Ntabyo kwicara. Uretse gake mubwire abantu. Iyi mpano miliyoni ni iyiki? Icara ahangaha, icara ahangaha, genda gake, genda gake. Ugeze aho Iyo uretse gake, iyo ntabwo ari miliyoni. Ubonye aho yagiye? Wahabonye, wahabonye. Karibu. Reba amakuru. Baby, bimeze bite? Sawa cyane, meze neza. Iminsi myinshi. Meze neza chérie, amakuru? Ni meza, nari ngukumbuye. Nanjye ni uko nari ngukumbuye. Ya, ego urugendo, banguka, banguka se umbwira, banguka, nari ngukumbuye cyane. Baby, urugendo rwari rumeze rute? Nta kibazo, ni ibisanzwe. Amakuru mwebwe, mwiriwe mute? Meza. Ibintu babitunganyije, abakozi nta kibazo? Ntarebe pe. Maze iminsi mva none nari ngukumbuye, siko ejo naguhamagaye ukanyihorera. Oya, telefone twari twayishyize vibre, twiriwe mu nama. Turi gusa neza noneho. Oya, nta kibazo. None ubwo Twakirizwa ikizi. Banza umpe amazi, banza umpe amazi wumve uko bimeze. Aisha. Abe. Uhamagaye ni waheze kandi. Umukozi nazanye, umukozi wanzaniye kubera ko nyine. Kare mabuja. Nzanira amazi mu gikombe. Ni umukozi wazanye? Ni umukozi nazanye kubera ko ngiye kujya muri ya mahugurwa muri ino minsi, ejo nibwo nzajya muri ya mahugurwa. Akonje ashyushye. Wazanye umukozi wo Nzanira kugira ngo amazi ashyushye sabaho. Wazanye umukozi wo kugira ngo Kugira ngo akwiteho, ngiye kujya mu mahugurwa, ejo nzajya mu mahugurwa, ndagira ngo nyine ajye akwitaho, agutekere mu gihe ntahari, nyine akwiteho, ntabwo nagusiga wenyine. Ariko ntabwo yari ngombwa cyane mu gihe ugiye, kubera nanjye mbyuka njya mu kazi, ndumva umukozi atari sawa cyane. Nyine umukozi adakeneye, ndabizi wowe inyota yazakwica. Aha. Wowe ndabizi, ndakwizeye pe, nta nubwo wajya wibuka kurya, nta nubwo wajya wibuka guteka. Aba nta kibazo cyari gihari, ariko ubwo ari bwo wabihisemo ukazana umukozi nk'uriya, ubwo nyine wabitekerejeho, nta kundi. Urabona mu kuzamura kwite, wajya gufura imyenda, gutekere, nyine icyo uzakenera uzajya umubwira, kubera ko njye ndamara iminsi ntahari ibyumweru 2, urumva ntabwo nagusiga wenyine. Upanga kumara ibyumweru 2 ukazana umukozi nk'uyu muri iyi nzu? Nimba ariko wabihisemo Njyewe nahisemo kuzana umukozi usa neza kugira ngo azajye gukora ibintu bifite isuku, pana nawe wagira ngo ujye kuzana wa mu wundi wo mu cyaro utazi gukora, utazi kugira icyo Ntabwo azajya navuze ko asa nabi cyangwa neza, ahubwo nabonye ari nk'umuhanzi, nta ndirimbo afite. Okay, nta kibazo, nta kibazo, ubwo niko wabihisemo, nta kundi. Ngo mugomba kumenyerana nyine. Ngo yitwa Aisha? Yego. Okay, nta kibazo, ubwo n'ibindi ndaza kubimenya. Ubwo ndagenda ejo mu gitondo, ndi buzinduke, ubwo muri uyu mwanya nyine turi bube turi kumwe, urabyumva nyine nawe. Sibyo? Okay. Ndagenda nyine musa nkaho aho mumenyeranye. Uzagenda ejo hano? Ejo mu gitondo ndazinduka. Urazinduka ugenda? Ibyumweru 2? Muri ibyumweru 2 nibwo nzahita ngaruka. Musigane na Aisha wawe wazanye, harya ninde wamukoherereje? Ni Marene. Okay. Marene wawe ubwo yakoze, ko turaza kubireba nyine nimba ibyo wasize ngo akore abishoboye, nta kundi. Yego, ngaho reka ndebe ibyo mu gikoni nyine ko bimeze, ntegure. Sawa. Nazanye Aisha muri uru rugo. Mbese mwaramutse. Mwaramutse. Mwaramutse ute? Si uri kumwihorera? None se nizere ko ibyo naguteguriye byakuryoheye, dore mabuja yaragiye. Ntacyo bitwaye, wagerageje. Arambwiye ngo nzakwiteho ra. Siko kuri se? Niko kuri. Ngiye mbambara mabuja mutanaberanye. Uzi kwitegereza. Wabibonye ute? Ubwo nihuse kubiba cya kintu kibyibushye kuriya. None se asinyakira ku kajuisi kawe. Nari nasoje. Nasoje. Ubwo nyine bigaragara ko naguteguriye nabi. Ngana uko wateguye byinshi cyane. Sha ntabwo ari byinshi. None se. Sawa. Wasoje akazi kawe se? Nagasoje. Okay. School boy mu telefone. Nari menye phone ya boss n'amabuja yazanyica. Ase yazabimenya. Yarwa namukunze. Cyane biragwira ko. Biragura se. Arya mabuja mwari muziranye kuva na mbere. Gerero kamukiri. Sibyo? Ndikubona. Njyewe mabuja bose nagiye nkorana nabo. Shara mu mabuja n'umwana mwiza ariko baramutabera. Nakubajije ngo na kera mwari muziranye? Ntabwo twari tuziranye. None se? Numvise umuzi cyane. Urambona ute se? Ndamurenze. Usiranye. Wumvise ibyo nakubajije? Mabuja jya ubaha mabuja. Nyine wumvise ibyo nakubajije? Nibyamba none. Nakubajije ngo mabuja na kera mwari se haba. Na kera mwari muziranye? Twari tuziranye ariko akusiba se wowe. Oya ntabwo wabinkora. Se waretse imyitwarire nk'iyo ngiyo mu rugo rw'abantu. Mu rugo rw'abandi se gisa. Inshingano zawe hano. Nanjye naba umugore wawe. Oya ntabwo waba umugore wanjye gute shitani. Ese rero si tutaberanye. Igipanura uva kuri mugore reba ariko wambonye ubundi. Arya ngo ninde wakurangiye akazi hano? Bari banye. Ninde wakurangiye akazi hano? Birakureba se sheri. Si bene wanyu. Ni bene wanyu bakandangiye. Abazi nawe. Nyokobuja ajya kukuzana mwari mwabipanze ko ariwe wagomba. N'uwo muhati wakuza. Basi mbabarira ndikumva uri kugira ibintu birebire. Basi mbabarira njye twari ndaba umwana mwiza. Ni ibyakubwiye se usigara ujye? Ntabwo ari byambwiye. Ariko sinakwitaho si inshingano gusa sinabikora. Nyine wagakoze ibyo yakubwiye wenda ukabyibarira. Umva se, basi umunsi ukuntu nagukunze. Ryari? Mumaze hano iminsi 3. Aya nikikubona nyine. Wambonye. Nyine nikikubona cya gihe mabuja ambwira ngo nzane amazi nayo nagukunze. Hanyuma. Nyine ndumva mushaka. None se ibyakuzanye urumva ari byo urimo ukora? Ntabwo aribyo byanzanye ariko njye twumva ese kuba warakunze umuntu nacyo ni ikibazo. Iyo ukunze umuntu wubatse se uba wumva atari ikibazo urimo wishyiramo aho? Nese njyewe sindi umuntu nk'abandi. Nyine ashobora kuba yarakubwiye ngo usigare ku rugo, akaguha akazi ko mu rugo, hanyuma uretse gake, hanyuma akaguha n'akandi kazi. Ariko ibyo mwapanga we na nyokobuja byose ntabwo byabahira kuri cyo. Njye nta kintu napanga nawe. Kandi yaraguhaye akazi. Kubera kamaye ugomba kukubaho kumva aho guse waretse mukubwira akantu sibyo ugushaka basi mbabarira. None se uragira ngo arijye nawe ninde wubaho? Nyine arijye nawe ninde wubaho? Oya nakunze n'itatuwaje. Ni kumbwira abanyura ko byo. Njye byamabuja biveho ngenda gushaka. Wanshaka Ese dore nkana. ufite n'iyindi. Nyine uranshaka nkana. Nenda gushaka turebe nacyo. Ni ibiki mwokagira Imana? Yego komana, ibyo uri kwigira nawe uranshaka. Sha ufite inda nziza. Wa mukobwa we, uri mu biki? Sojya kwigira uko ngo. Uri mu biki? Sojya kwigira uko. Ibyo ngibyo oya buretse. Iyo myitwarire kuri shobuja uri kumva ufite mu bwonko hazima. Oh my God, shaka kiri kunyica kubera ko uri kumvugisha amagambo menshi nubwo uri boss. Mve ko wankunze. Wambaye. Ariko hari ibyakuzanye si gusa. Uzababwire rero, uzababwire ko akazi baguhaye kakunaniye kuko ntikakunda. Umva ndabizi Ntabwo uzabikora. Umva ndabizi uzabikora. Ibyo buri kwigira. Ahubwo se mbese baby nyine reka nkubwire rero. Sibyo? Ntabwo ari ibyanzanye gusa. Harya urimo umbwira ngo mfite tatouage nawe mbona uyifite? Baby wayibonye. Ndi kubona ari nziza da. Wayibonye. Baba se nta kabisa. Ibyo wavugaga bifite ishingiro. Bifite ishingiro gute? Nimba uri kuvuga kuri tatouage si ubwo ngubwo. Ufite n'indi se? Dore imeze ngiyi. Iyi ni ya uncle wanjye kuko nyine irangije ishuri kumva. Turebe n'ahandi. Nta handi nyifite chéri. Ushobora kuba uri mwiza koko. Oh my God. Mwiza cyane. Ntangiye kubibona. Bambaye. Umbabarire nabanje kubyanga kuko sinabibonaga pe. Ntabwo nabibonaga ariko. Base umva nyine nkubwire. Ngo tujye mu cyumba basi. Mba mubwire rero. Rero n'utuma maquillage mba nisize umugore ntacyo aba afite. Nyine ntacyo aba afite Umva, reka kubera aba nkubwire. afite akazi kenshi. Mba Akazi se njye sinaka. Akazi nanjye nari nkafite nuko naje muri kano kazi nyine nakubonye cyajya muri ofisi yawe nawe ati Mba nyine uriya nkubwire. mugabo ngomba kumutsinda. Mba nyine ibintu nyine byose wapanga byose. Napanga se. Nizere ko nyokobuja nta kintu abiziho. Buriya mvugana iki naka ariko naje nje kugushaka. Njye urabona nakora akazi ko mu rugo uko nsa. Kuki se utambwiye mbere yose? Nabonaga nyine umwitaho mubebeza isa. Oya nawe urabona aratinze igihe cyose yagendeye kumwitaho byari ngombwa ko twari kumwe. Ariko ubu ngubu urabona Oh my God. aratinze. Okay, noneho urabyemeye. Urabyemeye? Ntabwo nabyanga pe. Ntabwo nabyanga nawe amaze igihe rwose. Amaze igihe ariko urabyemeye. Amaze igihe. Yeah. Umva. Amaze igihe Ntabwo pe. rero nzi ko ubyemeye. Ese ko nshaka phone urabizi mfite gatushe kumva. Phone yanjye barayibye sha nagiye muri club uri kumva. Reka nyine mubwire gato chéri se. Basi mwumve. Ntabwo ari nanjye kuba muri kano kazi ntabwo nkakunze ndanakanga. Mana Oya. yanjye we. Aka nzakagakuramo humura. Umva nyine. Nzakagukura. Nese nyine umva nkubwire se wagira ko basi akenga basi ngera Ushaka kuri iki nyine bose ushaka iki? nkakukuba. Ushaka iki nyine ushaka iki? Umva nshaka phone. Phone imeze ite? Nshaka iPhone. Uyishaka ryari? Urabizi. Uyishaka ryari? None nyine tugiye. Ntabwo twahita tujyaho aka kanya urabona burije tuzajya kuyigura ejo. Oya. Ikintu cyose ushaka muri uru rugo uzagifataho vuba. Oya. Njye nshaka phone yo ya mbere na mbere nishakira. Mbese uyishaka aka kanya? Imise uri kumva ariko na ndagushaka. Harya phone ushaka ubwigura angahe? Sha amabere ari no kurya. Oya humura uraza gukira. Humura. Aya. Telefone ushaka igura angahe? Kigura 1,000,000. 1,000,000? Ibyo biroroshye. None se. Njye kuyamama. Amafaranga ndayaguha ariko telefone uzayigura ejo. Oh my God. Ntabwo uva hano ntabwo ndayaguha. Umva ubundi kiriya kimabuja ereka mubwire rero ikibi cya mabuja uri kumva. Mabuja ni umwana mwiza. Akusha njye ntabwo mukunda pe. Ubundi wagikundiye iki? Shyiramo nimero yawe. Oh my God. Ese ko nari ntarakubona nyine? Ndakubwira n'umubare w'ibanga nta kibazo. Oh, sure. Buryo Really? hari n'ibindi uzakenera. Oh my God. Umva none. Ndetse wisara wisara. Oya boss, oh, birantunguye oh my God. Wisara byiza biri imbere. iPhone. Byiza biri imbere. Sure. Byiza biri imbere. Ese. Ako hagati aho ngaho banzi yamezi. Shyiramo ndakubwira n'umubare w'ibanga. Shyiramo amafaranga ushaka. Urabeshya. Urabeshya. 1,000,000 shyiramo nta kibazo. Okay, kandebe ko yaje. Oya 1,000,000 yaje. Nyine kandebe ko yaje kuri Reba kuri phone telefone yanjye. yawe. Oh my God, nanjye gutunga iPhone. Wayabonye? Umva nayabonye shu. Ibyo nakubwiraga rero. Oya mva nkubwire. Se wayo. Mva nkubwire. Ese Usibye miliyoni usibye- basi icyo utari kumpa kare. Nta bindi ukeneye usibye iyo miliyoni se. Nshaka basi. Oya nta bindi ukeneye. Ufite byinshi byo gukora. Reba ukuntu usa mu mutwe. Oh, wow. Nta myenda ufite wikihutisha ibintu. Hey, ibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki mbonye? Oya ni ibiki se? Ibi ni ibiki mbonye muri Ese ni ibyo ubonye? Hey! Ibi ni Ni ibiki? ibiki nsanze muri Uyu ni umukozi, nanjye ndi boss. Nyine mabuja. Hari ijerekani ubona hano? Nahagaze hariya, ibintu byose mwavuze nabyumvise. Ese wahagaragara hariya umuzamu? Nyine mabuja, reka nyine reka mubwire. Wowe nakuzaniye Ujya nakuzaniye muri- kugira ngo unyishyure. Reka ibyisobanuro byinshi. Wahagaragara hariya umuzamu? Nta muzamu uri hano. Uraza wigize intare muri uru rugo we bimeze bite? Wowe ni iki nakuzaniye hano? Inde akoze iki nyine? Ese Akoze iki? Wowe ntabwo ndi kuvugana nawe, ndashaka Uretse kuvugana gake. n'aka gakobwa. Uyu muravuga Wowe iki? n'amarembo, wowe n'amarembo. Ndimo ndakubaza hehe. Wowe n'amarembo. Genda gake. Ibi byose Genda gake. mubiziranye. Oya. Genda Nyine, gake, genda mva gake. nyine. Genda gake. Nyine mva nyine. Uraza wisaze, ibintu wisazamo ni ibi. Nyine mva nyine. Ibintu uri mu Nagusize kibazo. hano ngo nguce inyuma n'uyu mukozi. Usanze nguca inyuma? Ibyo Uyu ni umwana, oya, uyu ni umwana wasize akora akazi ko mu rugo. Uraza umwuka inabi. Nimba Kumusiga mu rugo bikuriye hano. Nimba aho uvuye hari ibibazo wahuriyemo nabyo wibitura uyu mwana. Genda gake. Ibyo mwavuze Tuza. byose nabyimviye. Hari ibyo kugambanira igihugu wumvisemo? Muri kungambanira. Gute rero, gute? Icara hariya. Wamuretse agakomeza akazi ke. Nyine se Agakomeza. Ababuze akazi, mugume mu byo Nyine mwagize. nari ndi guhanagura ku meza. Icara mwihane ubwo. Nutuza. Nutuza. Nuko wambaye nugeze naho kunyambarira imyenda. Hari itaburiya wamudodesheje azajya akora akazi ko mu rugo yambaye. Nuko yambaye imyenda. Iyi myenda winsabye. Reka umwana, reka umwana, Ndayizi. reka umwana, reka umwana. Wowe urashyigikira umukozi wambaye Umugabo wawe. Ari umukozi. Wishinja Ari umukozi, niwe musize nyine ngo akore akazi ko mu rugo. Ukora akazi ko mu rugo urebe no kuzasanga mwicaranye muri salo muri gukorana. None se iyo asoje akazi kugira ngo yicare he? Yicare mu gikoni? Yagiye mu cyumba cyangwa akajya kuryama. Ntabwo arasoza, urabona atarimo ahanagura ameza. Kandi uvuze ko gashora ibindi bitebo byawe ubu. Akinga reka nkore akazi kanjye. Aha. Ariko ubanza ugira ngo undushe ubushinzi, nta soni wowe ku mugabo wanjye. Umugabo wawe mugize gute? Asi umugabo wawe ndamuriye. Ushobora gutuza tukaganira. Ndamuriye ra. Ubundi uri umukozi ni wowe, ubundi urankoresha cyangwa ndagukoresha? Baby, wambonye. Ahubwo reka nkubwire. Ushaka tuba abagore babiri muri runo rugo? Ariko babivuze ukuri koko, uhaza umuceri wanjye none utangiye kuwushinga. Iminsi icyumweru cyose umaze. Ubundi wowe Mwaretse kuzakuza, bite byawe? Uratangiye noneho ugeze wowe aho ugeze ndi kugusasira. Uretse none utari kunsakuriza. Ubu utegerejeho. Ubu abaturanyi bari kumva urimo witotomba muri uru rugo hejuru y'iki. Ndi kwitotombera ibyo nsanze mu Icyo ni iki kidasanzwe nyine usanga? Ubu se bigenda? Uretse gace mubaze, uyu muntu yaturutse mu gasozi aza? Njye wamuzanye. Ntabwo ari we wamuzanye muri uru rugo. Ako ntabwo namuzanye ngo aze mu Okay, ibyo wamuzaniye nyine, ibyo wamuzaniye nibyo ari byo. Namuzanye gukora akazi ko mu rugo. Kuki wamusize nyine? Wowe ntabwo uwo mugabo wanjye ntabwo ari uwawe. Tuje wowe. Ubundi mumbwire ibijya mbere hano. Urabibaza nde nyine? Ndi kubibaza mwebwe mu rugo. Ibiki nyine bijya mbere? Ese ubundi wagiye nambaye imyenda, aranaje gutanga amazi utambona nambaye gusa tutabitekereje mbere? Babuja. Niko ngira ni gute gusigira umukozi kugira ngo agutekere, akogere, yoze ibyo, mbagira ute, akore kandi nisange ndangize nsange muri salo muri gukorana. Yewe, nsigiye umukozi, wamusigiye mumugirire. Agukorere nyine ibyo Nsigiye udashoboye umukozi. gukorera. Umukozi ni ikintu wansigiye nyine. Eh? Nari nzi ko nakoze akantu keza, nakoreye neza naho. Oya, ako ni keza wowe wikoreye kugira ngo asigare akora ibyo utari gukora uhari. Babayeho. Wowe iki ngonde ngonde. Si umubyi wowe watora. Nawe umugabo ubundi ubu message ni Urabona ari iki? Asa amazina y'iyi ndaya usika ari indaya. Icara hano mubwire. Nta byo kwicara. Uretse gace mubwire abantu. Iyi mpano miliyoni ni iyiki? Icara ahangaha, icara ahangaha, genda gake, genda gake. Ugeze aho Iyo uretse gake, iyo ntabwo ari miliyoni. Ubonye aho yagiye? Wahabonye amazina? Wayabonye? Amafaranga wohereje uriya mukobwa ni ayiki? Abantu ntabwo bitirana. Ese kuki wowe wumva wakiteza abantu? Riri mu mazina yose. Winkoroga mu mutwe, inkoroga mu mutwe, inkoroga mu mutwe, genda gake. Ukansobanurira ibintu nsanze hano. Uretse gake. Ukansobanurira. Urashaka twumvikane cyangwa uracyafite parapara? Mureke ubanza utuze. Ese ubona ndi umugore mubi ku buryo wajya kunca inyuma n'umukozi? Okay, ntabwo Ni uri iki uretse gake. nakwibye? Ntabwo Ni uri iki nakwibye ntabwo ku uri buryo ujya kunca inyuma ntabwo uri n'umukozi? umugore mubi ku buryo naguca inyuma n'umukozi. Mbese jyewe ubona ndi umugabo mubi ku buryo wagenda ukansigira umukozi? Ni ikosa nakoze kuba Uragiye nagusize. ngo ugiye kumara icyumweru, Umuntu ngo ugufasha. Aunty wawe ngo ahamagaye umukozi ngo dusigarane ahangaha. Ahubwo Ngo bakubwire. Aunty nawe yabisobanura niba Genda gake nkubwire, igikuba cyikurura ikara, uri kubyumva? Bivuze ngo ndi igikoba. Ahubwo kwanza ko wambwiye ko uzamara ibyumweru 2, ukaba uje iminsi 4 nayo itarashira, ubundi ibyo wagiyemo birarangiye cyane? Ibi ntabwo bikureba. No kugeza ubu ngubu Gute? ubu ngubu urambabaje. Gute bitandeba? Ntabwo nari nzi ko ufata gutya. Uragira oya. Ngeze aho uciriritse ku buryo usuzuguza umukozi. Kandi ari wowe wamuzi. Umukozi wa hano mu None wamujyanaga ahereye? Ku buryo niba namuzanye ngo adufashe. Icyo usanze yakoze, aca inyuma. icyo usanze yakoze utaza ngo ukore mu iyo minsi 3 maze, ni igiki? Ni igiki ko abantu turengana? Uragiye riririri. Amagambo yose mwavugiye hano ngewe nayumva. Nta kibi kirimo. Naziye. Nta kibi kirimo. Ahubwo rero aho mva nkubwire, aho kugira ngo ujye unzane iyo nduru yawe ya buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi, Sibyo? ayo mahugurwa yawe, Ndahita genda. mwirukana noneho kugira ngo nabyumve. Ndahita mwirukana Rero noneho kugira ngo uraje hano. Uramunsigiye ngo akore ibintu byaha mu rugo, atangiye kubimenyera. N'ubundi wowe ufite inama za buri munsi ujyamo buri gihe, buri gihe. Ahubwo wagenda, wazazikemura byarangiye, Ahubwo ntabwo nzajya ukazagaruka. kukuzanira. Ntabwo bibaho. Aho ubwira, aho kugira ngo uyu mwana ave hano, we waramusize, ibyo yagombaga gukora ari kubikora neza. Aho kugira ngo uze umwirukane gutyo rero, n'ubundi igihe wagombaga kumara hariya ntikirarangira. Wagenda ukabanza ukarangiza amahugurwa yawe, ibindi ubundi tukabivugana nyuma. Ubu ngubu urarebye ubona njye ukwiye gusohoka muri uru rugo hagasigara umukozi. None umukozi uramusohora nka ahubwo ngwino hano, narakoze sinaguteje igikumwe. Koko ubu ngubu undutishije umukozi? Genda. Okay, nta Hari igikumwe mfitanye nawe? Uzicuza. Genda, nzicuza, nzagenda nyerasha amafuti mu ruhande rwe. Uzicuza we. Genda kagenda ubusa.